Abagore bafite abagabo, abagabo bafite abagore, abakobwa bafite aba boyfriend, abahungu bafite aba girlfriend. Mwiriwe neza, nizere ko mumeze neza. Ikaze kuri Traffic Love Story. Mu muco wa Kinyarwanda tuzi neza ko umukobwa atari butera intambwe ya mbere ngo ajye kubwira umuhungu ko amukunda. Nyamara umukobwa niwe uvunika cyane kugira ngo twebwe abahungu tumenye ko umukobwa adukunda. Umukobwa aba yakoze iyo bwabaga, aba yavunitse cyane kugira ngo wa muhungu we umenye neza ko uwo mukobwa agukunda. Umukobwa arakora cyane, akavunika cyane ku cyerekeranye n'urukundo rwawe nawe. Umukobwa aravunika cyane, nimba ikubwira ubyumve. Niyo mpamvu ngiye kukubwira ibimenyetso bitanu bishobora kugaragaza neza ko umukobwa agukunda, wa muhungu we. Umukobwa aragukunda, ibyo bimenyetso nubimubonaho uzamenye ko uwo mukobwa agukunda cyane. Umukobwa ukunda kukureba, wamureba akareba hirya, icyo gihe uwo mukobwa aba afite amasoni menshi cyane. Umukobwa aba afite isoni ryinshi cyane. Umukobwa ugira isoni igihe muri kumwe, icyo gihe uzamenye ko uwo mukobwa agukunda cyane. Umukobwa ugira amasoni menshi igihe muri kumwe, uzamenye ko uwo mukobwa agukunda cyane. Umukobwa ukunda kukoherereza SMS, wamubaza ibyo SMS akakubwira ko nta kintu abiziho, ukakubwira ko yari yibeshe, aba yabuze uburyo yakubwira ko agukunda, aba yabibuze pe. Niyo mpamvu abihakana akavuga ko nta kintu abiziho. Nyamara umukobwa aba akubeshye, aba yakohereje iyo SMS abishaka cyane, aba yabuze uburyo yakwandikira, aba yabuze uburyo yakubwira ko agukunda. Umukobwa uguhamagara akubipa buri kanya asa nkaho ari kugukinisha, icyo gihe uwo mukobwa aragukunda cyane. Aba agerageza ngo arebe ko wamuhamagara maze muganire. Umukobwa utibuka amasaha y'akazi igihe muri mu kazi, akumva yahora mu biro byawe ngo mube muganira, icyo gihe uwo mukobwa aragukunda cyane, wa muhungu we. Mu by'ukuri aba ashaka kuguhereza umwanya we wose ngo mube muri kumwe. Umwibutsa gutaha, umwibutsa amasaha y'akazi. Uwo mukobwa baragukunda cyane kubera ko umwibutsa ibyo bintu byose. Nimba umwibutsa amasaha y'akazi, ukamwibutsa amasaha yo gutaha, icyo gihe uwo mukobwa aragukunda cyane, aba yumva ko mwaba muri kumwe. Umukobwa ukunda kukuvuga aho ariho hose, akavuga ibigwi byawe, akavuga ibyiza wakoze, wa muhungu we, igihe muri kumwe, icyo gihe uwo mukobwa aragukunda cyane. Nshuti yanjye, ibyo bimenyetso ndi kukubwira uzamenye neza ko uwo mukobwa azaba agukunda cyane. Umukobwa utita ku myenda agomba kwambara, ahubwo akita ku mabara ukunda, wa muhungu we, akita ku mabara ukunda, icyo gihe uwo mukobwa aragukunda cyane. Ibyo bimenyetso rero nibyo nari ngufitiye kuri uyu munsi muri Traffic Love Story. Reka nkubwire ngo kora subscribe nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana hano kuri Traffic Love Story, ndetse uduhe n'ibitekerezo. Bye, ndabakunda cyane, ndabakunda, bye.